Yes, reka nongere kubifuriza kugubwa neza nshuti za Verite TV mwese mwahisemo kuzajya mubana natwe makuru ndetse n'ibiganiro by'imikino tubategurira ndetse tukabagezaho aho muherereye hose mu mpande y'izigize zitandukanye amajyepfo amajyaruguru iburasirazuba burengera bwagiye ndetse mu mujyi wa Kigali abadukurikira muri hanze y'u Rwanda namwe turabakengurukiye cyane muri abagaciro ke cyane kandi muri abo kubahwa so na makuru y'imikino n'umutoza wanyuze muri ekipe Yariyo Sport bamwita Didier Gomes d'Aloza yamaze gutangaza amagambo akomeye cyane kuri ekipe Yariyo Sport ese ayo magambo anganiki cyangwa se nyine yaje kuba atangaza iki byose tugiye kugira kwa gatanu kuri gatanu muri aya makuru yacu y'imikino kandi ntabwo turaza gukubitira kuri umutoza Didier Gomes d'Aloza ahubwo turaza gukubitira no muri ekipe Yariyo Sport umutoza Jullie Mette n'umutoza Jullie Mette wagize ngurutya asuzugura itangaza makuru ku munsi wo kuwa gatanu bakora imyitozo ya nyuma bitegura ekipe Yariyo Sport pito bitegura ekipe ya Pere Football usanzwe je no kumuhira rwose cyangwa se bitaje guhira abakunzi ba Rayon Sport aho baje kunyagirwa bikomeye cyane na ekipe ya Pere Football Club bitego yuriko yakoze igikorwa cyane abatangaza makuru muri rusange ndetse ndi baturage bari banzove baje kwirebera imyitozo turagatanu kuri ese ni niki kiri buze gukurikiraho ese impumeko iri mu bakinyi ni iyihe president Uwezu Jean Fidèle abafana bakomeje kugenda bavuga ati rwose tubuze igikombe none na APR Football Club iradutsinze ni byinshi byakomeje kugenda bitangazwa gusereka mbanze nkwibutse gukanda subscribe kugira ngo dukomeze tubane neza cyane ndetse nimba wamaze kubukanda subscribe kandi no kwiyo buto ya like kugira ngo tubone ko mudukurikira muri benshi cyane ariko ntangira inkuru yacu reka mbanze mbabaze ikibazo kimwe ese murabona Jullie Mette ari umutoza ugomba gutoza ekipe ya Rayon Sport agakomeza nk'umutoza wayo akawenda indise zakazaba yayihereza kimwe mu bikombe bikinirwa hano mu Rwanda cyangwa se iyi championa imaze igihe kinini Rayon Sport itayikoraho so itekerezo bya rwose turabikeneye hasi muri comment kugira ubone ko twabonye itekerezo cyawe turakirayikinga ndetse twahita tunagikunda nyine muri rusange. Yes, ni Didier Gomes d'Aloza rero watoje Rayon Sport mu myaka 10 ishize yatangaje ko iyo ayivuze ngo azenga marira mu maso kuko ngo ariyo kipe yagaragaje ubushobozi bwe. Reka ngo byekorero uyu mu Faransa yabigarutseho mu kiganiro yagiranye na BNB FM umwezi aho yavuze ko akunda u Rwanda kuko ariho yubakiye izina bityo akiyumva nkaho ariho yavukiye. Mu magambo ye yagize ati Magamboye yagize ati Rayon Sport ni ekipe yanjye yo ku mutima. Buri gihe mvuga ko ariho navukiye. Hari igihe mpura n'uwahoze ari umuyobozi wayo Murenzi Audaha ku kibuga cyangwa se ku bibuga by'indege mu gihe gito. Nye ati nyine duhura ku kibuga cy'indege mu gihe gito tukibikurikiranya. Rwose na magambo y'umutoza ya Didier Gomes d'Aloza wanyuze muri iyi ekipe ya Rayon Sport aho yavuze ati rwose hari igihe ngo duhurira ku bibuga by'indege bigiye bitandukanye mu gihe gito kandi inshuro zikurikiranya nyinshi cyane ngati tukanagirana cyangwa se ngo tukibukiranya ibihe byiza twanyuzemo ku munsi wo kuwa gatano tariki ya 9 Werurwe 2024 Rayon Sport niho yakinye na APR Football Club mu kintu ukomeye cyane uba uhanzwe amaso n'abakunzi baya ma ekipe bombi uyu mutoza rero yakomeje ku rwibutso afite kuri uyu mukino aho yagize ati niba nibuka umukino twatsinze APR Football Club bitego 4 mu mpera za championa no umukino mpora ndeba kuko ari uri kuri YouTube twari ekipe ikomeye iyobowe na Amis Cedric yakomeje yifuriza murera amahirwe masa nubwo bitaje kuyihira kuri uwo mukino nyine wamaze kugenda urangira ekipe Rayon Sport itsinzwe ibitego bibiri byose kubusa. Magambo yagize ati Rayon Sport ivuze byinshi kuri nge ndayifuriza amahirwe mu mukino ngo bifitanye ngo bafitanye na APR Football Club ati ndabifuriza gutera imbere nkazababona mu marushanwa akomeye ku mugabane wa Afrika.
mu mvugo rero ya Gomes Didier Gomes da Rosa humvikanamo cyane urwo akunda urwanda ndetse ko ibyo avuga bigaragazwa nuko yifuje gutoza ekipe y'igihugu magambo yagize ati abafana bagikundiro ndabakunda cyane sinzibagirwa kiriya gikombe twatwaye nyuma y'imyaka 8 ndetse n'abakunzi ba ruhago muri rusange murabizi nigeze kuba umukandida wo gutoza ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi urumva urukundo mfiti y'u Rwanda yasoje avuga ko afite inzozi zo guhongerera cyangwa se zo kongera gutoza gikundiro yamugize uwariwe ngo Didier Gomes da Rosa afite inzozi zikomeye cyane muzo kugaruka gutoza ekipe yo sport ngo kuko niyo yamugize uwariwe ndaza nkubwire mu kanya ibindi biremereye cyane yagize ati nigeze kuvugana n'umuyobozi wa Rayon Sport mu mezi ashize yifuzaga ko nagaruka gutoza ariko ntibyakunze kuko nari mfite gahunda muri Botswana gusa nzagaruka mu Rwanda kuko ni igihugu nkunda niho navukiye nishimira cyane umuyobozi wanje murenzi wampaye amahirwe yo kwerekana icyo nshoboye u Didier Gomes da Rosa wubakiye izina muri Rayon Sport yatoje andi ipa komeye mu kumugabane wa Afrika nka Simba Sport Club, Koto Sport Gorwa, Ethiopian Coffee, Haroya IS ndetse n'andi menshi agiye atandukanye yerekeje no mu maikipe y'igihugu aho 2022 yatozaga Mauritania ubu akaba ari gutoza Botswana atoza kuva mu gushyingo 2023 ngayo nguko aya Didier Gomes da Rosa rwose ngo nayo yifuza kuza gutoza ekipe yo sport aho abari benshi bakomeje kugenda bavuga ati Julian Mette nataduhereza igikombe ne bazamusezerere ati bazane uwitwa Didier Gomes da Rosa rwose namwe ko Jullie Mette aza kora bibabwiraga kenshi cyane ko rwose uyu Didier Gomes da Rosa rwose ko yegerwe n'ubuyobozi bwa Rayon Sport bumusaba ko yaza kugaruka muri ekipe y'Rayon Sport akaba yayitoza imikino isigaye ariko nyine ntabwo byaje gukunda kuko yari afite andi ma offer agiye atandukanye kandi aremereye cyangwa se hariho aho yamaze kugenda sinya cyangwa se atereka umukono ku masezerano bityo ntabwo yari kuba abica ku ruhande so nibyo ngibyo makuru arindani rero nta yandi kumuso kwa gatanu ku isaha isa 9 ekipe ya Rayon Sport yari yatumye abanyamakuru ko bagomba kuza ku myitozo bagafata imyitozo then hakaba na press conference cyangwa se nyine interviews y'umutoza ikabikenewe n'imyitozo yagoma gutangira ku isaha isa 9 ariko haje imyitozo yaje gutangira ikiruhuko gato y'abakinyi baraza bakora utudeclassage dukeya imyitozo yoroheje umutoza ataraza ku isaha nk'iya saa 10 gutyo niho umutoza Jullie Mette yaje ubwo twinjiye kuri ikese ikibazo afitanye n'itangazamakuru kandi bidashobora kuzamworohera bishobora kumusenya akajya hasi hari umwe mu ba YouTubers yari ari ku kibuga umutoza araza aramukanga nyuma yuko aje kumukanga yafashe telefone ye ayitera umugeri n'amafoto mwagiye bubona ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye afata telefone ayitera umugeri abanyamakuru bari bahari hari hariho abanyamakuru bo kuri TV 10 Fine FM Flash Inyarwanda abanyamakuru bose bari bahari hari abantu babagabo bafite n'imiryango mutoze yabakubye na zero aravuga ati ngiye ntatangaza makuru nshaka yanarakaye cyane wagira ngo haru wamututse birangira abanyamakuru babirukanye kandi aribo babazanye bose bagenda barakaye cyane bavuga ngo ibingibi sibyo umutoza aradusuzuguye umutoza wa Rayon Sport yari yapanitse ku rwego rwo hejuru ndetse abenshi banavuga ati nibyo byaje kumwafekta gutsindwa na APR Football Club bitego bibiri ubona ko rwose yashoboraga kuba yakina neza ko ibyo bibiri akabitsinda ariko yaje gutsindwa ibitego byose bigira kuri bibiri yaje gutsinda ibitego byose bigira kuri bibiri ese noneho niki aratangariza itangazamakuru cyangwa se noneho ni iyihe ngingo iri bumurengere nk'itangazamakuru ndakurarikira gukurikira inkuru zacu muri iki cyumweru natwe turagenda tubagezaho bimwe mu byavuzwe cyangwa se zimwe muri rikodi zavuzwe n'ibitangazamakuru bigaruka kuri uyu Jullie Mette kuko byanze bikunze kudatsinda kwe yarapanitse kuri yakirukana itangazamakuru
sinzi nimba umubano we n'itangazamakuru uraza kumera neza, biraza kuba bibi kurushaho. Muribuka umutoza Adil Mohamed wari muri ekipe ya APR Football Club yatangiye gushwara n'itangazamakuru, ariko byaramwafexe, ntabwo barebaga ngo akore ibyiza, byaramwafexe. Rero no kuri inshuro Jullie Mette agomba guhindura cyangwa se agacenjinga kugira ngo ibintu bye birusheho kuba byagenda neza, byagenda neza. Gusa bakunzi ba Rosport baramwishimiye, gusa kuri iyi nshuro sinzi nimba bakimwishimiye cyane, ariko baramwishimiye, baravuga bati wasanze ekipe imeze nabi, reka bazaguhereza umwanya utegura ibyawe, then hanyuma turebe umusaruro, umusaruro productivity yawe uko izaba ingana. So nibyo ngibyo. Ikindi abakinyi nka Joseph Rab ejo kuri match ntabwo bari bahari, cyangwa se nyine ku mukino warangiye bacakirana na APR Football Club. Ndi mukinyi twa rankinga cyangwa se twahereza ipeti, reka mivuge ngutyo. Mwana Iradukunda Pascal winjiye mu kibuga simbuye cyari muto, yariko ubona ko ari umwana utanga ikizere muri equipe Rosport kandi azawuhamya. Nda felicita cyane umukinyi Muhire Kevin, yarafite ishyaka rikomeye cyane ryo ku rwego rwo hejuru, atifuza kugira icyo atakaza. Ubonaga ko rwose araho yagera kifatira umwanzuro, kavuga ati reka ngiye gushaka igitega ariko bikanga yagerageje. So nibyo ngibyo, nyine isezerano verite, ndabashimiye.